Iwe badata we, abazimu bashe batandaraje. Eh? Ye, ko ndi kuba ndagomvaga ra. Numvaga ibijanye n'iki? Mbwira ukuntu wagize iyo gushyira agasirikare ara kuri toilette. Agake? Agasirikare, kariya agasirikare washyize kuri WC, wagashyiriye hike? Amba. Oya, tuvugishe ukuri buriya, ndaguzi kuboneza, ndaguzi kuboneza mo indani. Ko na n'ubu ntabwo ndabyiyumvisha ngo ni agaki? Kariya agasirikare kari hejuru ya WC, yewe ndagomvaga. Agasirikare? Umusirikare se wuno wo muri leta? Buriya nagukubita urushi ago marine. Oya, ariko nyine nsobanurira abantu, umbwire ni agasirikare kameze gute, agasirikare Ndakwiboneye. kananutse. Mu kanya ni wowe uvuye kuri WC. Yego. Nakwiboneye, ushize ukozemo amabara, uteyemo agasirikare. Noneho ndumiwe. Ndi waboneza neza, ndagurebaga umwobo. Ese nje ndaye mu Oya, ndakubaza, ndaguzi kuboneza. Ese ndaye mu musirikare? Ndakubonezaga, eh. Aba ndaye umusirikare muri WC, mana. Ndakubonezaga. Siko naba ndaye umusirikare muri Ndago uzi kuboneza. Kuboneza urubyaro se? Ko mana koko. Ibyo nzi ni iby'ababyeyi, ibyo numva. Baraboneza, bakaboneza mu mwobo bomba. Gusa wakwitonda, buriya ibintu by'uruhu urukumbora iki? By'umwihariko urukumbora iki njyewe? Ndi kugora agasirikare. Agasirikare si none njye ndaye umusirikare muri WC wahehe? Njye ndaye uwe musirikare? Ako gasirikare ndagukara, vayo nje kukakwereka. Ariko nyamara Ariko buretse banza umbwire, mbwira ukuntu iwanyu nda discipline, bavuga ngo iki, discipline, nda discipline mugira. Discipline si kandi iyo ningi, iyo nzi ni discipline. Eh, iyo ngiyo. None se turayigirage mu rugibaga? Kuko ari wowe, ari naswo, ari abantu b'iwanyu bose mutaga udusirikari muri toilette. Ese buriya agasirikare waba uri kumbwira ko wasanga ari ka Kari gahungu ku ruhande, kari ku ruhande. Ko wasanga ari ka gahungu si kagwaba ukwisi, ko wasanga ariko kari wenze ufite umusirikare, agasore gato gato k'inzobe kamwe karekare. Ariko ubaga muzima mu mutwe? Ubu ndaguze agasirikare. Si agasirikare nyine, agasirikare ni umuntu wonze ufite umusirikare muri iyi karitsiye. Ziba urimo urambangamira, murandera satani. Ndakubwiye ngo fata umweyo ugende ukubure guriya musirikare vuba vuba. Si umusirikare baramukuburaga cyangwa Fata kugira abanda? umukubuza, fata imbizo, fata umukondozi, ugende ungondorere guriya musirikare. Ese ni umusirikare Ukubonezemo yute. Ubwo ndaje gufata umusirikare mushyire mu musarani, ibyo bintu bibagaho? Nakubwiye agasirikari, agasirikare. Ubu ndaguze ubu ndabigamba ngo ukiko. Nese agasirikare Ubu ndaguze ni agasirikare kagenda gute? Mbwira, nsobanurira. Uwo nzi wo ufite umusirikare ni Rwabukwisi, kandi Rwabukwisi umusirikare we ashobora kuba yaraje ari mu kibari. Eh, bivuze ngo Rwabukwisi niho wabikoze? Niwe buriya, niwe, kuko nzi ko afite umuhungu w'umusirikare. Rwabukwisi. Agahungu gatoya k'agasirikare. Ndamukurama, ariko ati cuco, ndi kukubwira agahungu. Oya. Ndi kukubwira agasirikare, nigeze ngubwira agahungu wowe? Eh, habe habe habe. Nahita nkukuramo ago mazi. Ndabyiyiziye neza, ako gasirikare ni aka Rwabukwisi. Eh, ni aka Rwabukwisi. Ntake njyewe ndamuzi, nta wundi waba ufite agasirikare mu iyi karitsiye. Okay, urabizi neza ni aka Rwabukwisi? Njyewe ndabizi neza, ntake. Je ndago naje kureba Rwabukwisi guco guco imbokoboko. Ahubwo reka nje kwitwaza umuyobozi. Nje kuzana umuyobozi w'umudugudu. Sawa, nta kibazo bana, kuko kuya n'uruva gusenya ngo nishe umusirikare wa leta. Ye, ni jewe, ni nje Tereza. Urashaka? Ndi gushaka wowe muyobozi, bwana nyakubahwa. Komera cyane. Ndetse kuri gute cyane no kabutugi mwabaye mwe. Uzi umuntu wasize burundu. Rwose mwana muyobozi, ndongera umuntu pe, ndongera umuntu. Abana banjye bagiye kwicwa na bwaki na gapfura na macinya ndetse na mburugu. Mwajya mubwira mubasha kurera. Ndagaruka uva ko nananiwe kubarera pe. Ahubwo umusaza duturanye tugeze ahantu kure kure cyane. Hi, kure. Umusaza muturanye? Ii, Rwabukwange, niba ari Rwabukwange, niba ari Rwabukwiza. Eh. Ararya, aradodora, agira ngo ni ipusi. Aragenda akarya kuzuza wese, akayitondeka iburyo n'ibumoso. Wagera ukabura aho uhagarara. Abana banje bageramo bakaremba, bakagwara amacinya ndetse na mburugu n'imitezi na diyari Ariko naragoye. n'umusonga n'ikibyimba. Ubu turutse aho turi hose wirukanka, ubu uje kuburana amabi, uje kuburana imibyimba mu rugo Ndagira iwanyu. ngo nkumenyeshe ko umunsi namuteruye nkamumena imbanga ikameneka, uzamenye ko izaba kibiteye. Tereza, ndiyanjuje. Ngomba kubwira abayobozi bakanyimurira Eh? ahandi pe. Ngo nkwige? Ubu turutse hakurya uri uje kuburana amabyi mu rugo iwanyu. Amabyi. Muneza ukuntu tubone nyine tuburane kuri ibyo bintazi hako teye. Amabyi pe, garanzengereje kangeza aha. None se kabaza. Kubera ko gwaba ukwisi ndi gupanga kuzaterura inyundo nka mwasa, ubwongo bugasandara. Aho kugira ngo meze nduranye n'umuturanyi, meze kuranaturana n'ikigunda. Ajya musangiye wese. Dusangiye wese, dusangiye wese. Nyakubahwa muyobozi, mutugirire, mudutabare, mudushakire wese n'ubwiherero n'ububiko. Kuvidura yaruzuye. Yaruzuye. Ngibyo njye nshinzwe, sibyo, imiyoborere myiza y'abaturage, kumenya uturima tw'igikoni, kumenya niba mutuye mutangira ku gihe, kumenya nimba mwa Nasi urumva muyobozi, ndaguciye mu jambo, niba atangiye kunyagagura ahageze hose, abana banje bagahura n'ago mabyi nako mazirandoki. Ndeke kubigamba mu kinyabupfura gikeya, kandi nararezwe, ndi umuntu ufite umuco. Tereza, gucumbana ndagongeraga amagambo menshi, ndonzi kuvugira hejuru. Tereza, mvugaga nduje, ariko ngubwiye gatatu, kane, gatanu, ubwa karindwi ndakumanyura. Ndaza kumuhamagara muvugisha. Nakumanyuraga pe. Genda ubikubure ubinagaho. Njyewe genda ubwire kwa Bukwiza, genda akureho kariya gasirikare yashyizemo. Ndamubwira. Kuko njye ndona byihanganira. Yego. Ara hego ye. Mfite hano abana baryamye. Mfite abana baryamye. Nese wagenda ngo mwatetse? Nibyo tugiye kujya na sehashika, ni umurwayi uri kwa muganga, tujye kubishima. Ariko nanjye ndarembye haje, ndarembye pe. Uzaza ejo. Uzaza ejo, kuko ubu ngubu ibyo dufite, ari umurwayi urwaye amara uri ku sehashika, badutumiye ngo tuze kumushaka. Nanjye amara ganjye garacitse. Yego. Umunsi wagiye kwa muganga nibwo nzabimenya. Ndakubwira, genda ubanze uburane n'ibyo bintazi, umubwire ngo ntazongere. Ndamubwira, umubwire ati hajya yambwiye ati muyobozi mwambwiye ngo ntuzongere, arahita abyumva. Nta muntu urimo, ntabwo bari kurya ariko. Pe, bari guhumura. Bose turi kumwe. Oya, ndagara umuntu usuze haji we, umuntu yasura bigahumura ko binuka. Kumara Nyagasani. Ariko niba ari abantu basura, rwaba ukwisi arasura, asura ni mu nzu, akabyumvira iwanjye mu cyumba cyanjye cy'icyumba kimwe. Ndumva ibyo bintu kuvuga muri mu gipangu hose, abaturage bumve ibintu. Njirira duke hano. Ibigize? Utuye. Tujye kureba rwa rwese. Mbabarira, niyo Dukize. wamba akanombe gatoya kuko umuceri, njya umuceri bigoranye haje. Reba umuceri. Dore nta kintu kirimo, babimaze simwe ko bavanye kwa muganga, bavanye kwa muganga kandi umurwayi urabizi bariciramo, arwaye ibintu byose rurenda rukweduka. Yabikiriyemo. Cyane, ubwo usanga ubwo turi kumwe umubwire. Oya haje, ndo nagusiga mudugudu, mbabarira. Intambara y'abantu. Babarujuje kureba ibintu yakoze, nawe urebe niba uri nganje. Noneho niba umbaye urusha wo gushaka kumukubita inyundo, ubwo mu rukiko nzaguhamagara. Kugira ngo nanone mwihanire. Guhamagaze ngubwire, mvuge ngo niwe wambaye uburenganzira bwo kumukubita inyundo y'umutwe, siko bimeze? Ujya kugira ngo mwihanire, tugende mbikemure. Ye, tugende ubikemure, ndaho kwihanganira abantu banyagagura nk'amasazi. Nyamuri. N'umutwe wakabyarawe. Nyamuri n'amabyi. Ndanakwihanganira ah. Ntabwo mari uri bukuze urebe, ntabwo mari ndagiye sigaruka cyumva akarere kakamubwiza ukuri, cyara tugende, cyara tugende gicoce. Mwabantu mu mwese, uko mwabibonye ko mwari muri hano mwese, uyu musozi rwawe ku isi tumukorera iki? Mumubambe. Aba bantu uko ari abagome kundusha, muramubamba kubera innyo. Ariko mwagiye mureka ubugome kuko Ariko muze tureke ibyo ugira Iki ngo gisaza iki gisaza ni n'ikinyamwanda, iki gisaza ni ikinyamwanda, ni igikaraba kimeze nk'ikirara gakiri inyama. Kirakinuka, uzi ko ufite agahuyu. Araranacuragura. Kiranaterekera ubundi buri kinaruka. Ase ndapfa iki namwe? Oya, baho bakubambe. Nawe koko. Nanjye Wowe. nyine. Noneho njyewe umva, keretse bakumpaye bakakunkura. Ngaho tuvayo batubonane none. Oya da, oya, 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 muze, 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 muze. Oya, muretse, muretse. Ibya mbere byawe birarangira. Ibigaragara. Ikiriko cyo kuragwa. Toka. Reba. Oya, mwikorere. Ibintu uretse gatoya hari ibintu byo byatuzanye aha ngaha. Yego rata. Iki buri kubwira umwana koko rwabikwiye wakihannye koko. Ese mugira umwana. Bose bari kuvuga bari kukubeshya. Nturi no kumwe. Ntabwo abantu musangiye wese ari nta wundi muntu wanduza wese, nta wundi muntu ufite ubusu niwe urunguruka abantu bose bagiye ko uri umuntu w'umusaza wo kugenda abagore bakajya muri dushe ukabarunguruka. Tekereza nawe. Ibyo bintu koko. Arabarungurukaga none ngo umunsi yataye umusirikare munini cyane. Reba ibaye. Wa wundi wo wari uri kumbwira burya ni umuntu. Indetse inde rwose mumureba. Ariko muyobora urabona ko adashobotse. Njyewe ntashoboka. Ntabwo ibintu aje ko ari gukorera. Wakwitonda. Rero kurwana iki gipapuro kigusohora muri uno mudugudu. Ingo. Reba, abazari kurwana iki gipapuro kigusohora muri uno mudugudu. Kijyana. Ushaka byo kubana. Ntibakubamba ariko bakwirukana ugende. Ugende. Bose abantu bari kukubeshya. Njyewe- Abana bazungu Twese se turamwanga. Ese mwagiye Rwose imbabazi. rata koko sindi kurengana. Ntakubeshye. Sindi kurengana. Saba imbabazi basi wenda bakubabare. Reka uyu abanza Baba, vuba. Reka uyu abanza vuba. Sindi kurengana rata. Saba imbabazi. Nakoze icyaha. Ibyo byose bakora. Ngo ndanica yakoze ikibabaje nuko agatsinda katazi no gusaba imbabazi Saba imbabazi ku kuko basaza. basi ntabwo nzongera ihane. Ngo yasaba imbabazi ngo yabi. Yewe. Ngo ndo yasaba imbabazi. Ni ukuri. Rero nabirahiriye. Ni ukuri reka mbabwire. Reka basabe imbabazi yewe. Hariya kuntu uza kuri tuwarete yacu hari ikibazo akobo ni gato. Kandi ufite inyo nini. Oya, ariko nawe jya ureka kuvuga amagambo ariko ubu ngubu ndetse urajyamba igende. Bababwiye ko bitazongera. No kutoga ngiye kujya noga nzajya mesa n'imyenda urumva kandi no hajya n'ikihe kindi banciye. Ba ibyo kurunguruka abagore bagiye koga. Kurunguruka se nubwo nzazana umugore cyangwa mpite ndungura Tereza. Abagore b'abana. Ikiri ko njyewe oya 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 Mbega kurwana. Ari kwihana uri igikora. njye ndi kwihana Tereza. Urukundo ngorana kubwiye ko nagumiwe. Nabwo yakushika. Abana banje ndi kubarira njyenyine kandi barambagije nanjye ndabahagije. Umusaza babwiye ko abakwifuza yarongora. Ntarongora rwose kandi Tereza. Undi muntu utari Tereza. Undi muntu. Ntuzongere. Munyihangane ntabwo rwose nzongera Ubwo kuba. rero inzoga y'abagabo. Inzoga y'abagabo. Aho. 15. Aho. Murayakane. Wewe. Inde. Si wowe wateje ibibazo. Baguciye inzoga. Bagira ngo bajyane kwa sante bagure kamwe gacupa kamwe kamwe. Ibibazo bikemuke n'usabye imbabazi tubone ko uzikuye ku mutima. Njyewe rwose njyewe mwanshinjije ko ngira ikibazo cyo kutaboneza muri tuwarete.